Guys, kino cyapa abantu benshi bakunda kukibazaho, bakambaza se igisobanura iki? Nakibaje no kuri status ku munsi washize, mbona benshi kuvuga ngo no parking, ngo nta parking ihari mu yandi magambo. Noneho nabaze se parking bisobanura iki ubundi? Akenshi kino cyapa abantu benshi ntabwo bazi kugisobanura cyangwa se bamenye ubusobanuro bwacyo. Ni ukuvuga ngo kino cyapa kivuga ko birabujijwe kuhahagarara umwanya munini. Bisobanuye ko umwanya muto wemerewe kuhahagarara igihe ukuramo cyangwa se ushyiramo ibintu cyangwa abantu mu kinyabiziga cyawe. Ariko bisobanuye ngo nuhagarara ukahasiga ikinyabiziga cyawe ukigendera, bakaza kukwandikira, uzihangane bakwandikire. Ariko niba nk'umupolisi agusanze nk'ahantu uhagaze, akavuga ati kuki uhagaze hano hantu, icyo gihe uhita uhava ukagenda. Kuko wakuragamo ibintu n'abantu ariko ugahita ugenda kuko bivuze ngo birabujijwe kuhahagarara umwanya munini. Hagira akenshi umuntu azagutwara mu modoka umubwire ngo nsiga ku iki cyapa, wumva arakubwiye ngo wapi. Bisobanuye ngo nawe nta mategeko y'umuhanda aba azi. Bisobanuye ngo kino cyapa kivuga ko bibujijwe kuhahagarara umwanya munini, umuto birashoboka. No.